hari abantu bahawe amasezerano mbere yanyu barayapfana bayahawe sha ndahera muri bibiliya yabwiye Mose ngo bajyane ubu bwoko naroni ti nukuri bwana rero aramubwira se niki kizamenya yuko ari wowe umpamagaye ntumvisha amajwi azanyabindi iramubwira ngo ikizakumenyesha ko ari njye uguhamagaye nuko uzajyana ubu bwoko ukabugeza mu gihugu cy'amasezerano ibintu byawe rero wirwa udushyamangazaho washyushye cyane ngo ufite amasezerano ntabwo ufite rutaga ya Mose ariko yapfuye atagezeyo bibiliya tubwira ngo mu Befeso ngo yarazamutse hano ngo ariko mureke kwihutana iryo jambo ngo yarazamutse bisobanura iki ngo birasobanura ngo yarabanje aramanuka ngo nuko rero wamanutse niwe wazamutse mu bya Kristo Imana nikubwira kuzamuka cyane uzabanze utegure ko hariho no kumanuka cyane kandi ibyo ntago ijye bivuga ihagarara mu itangiriro ikavuga ibyo mwiherezo mu mugi kavuga ibyiremera nikubwira ko Sopetrade baragukubita imigeri kandi birimo uyabye rwose nushaka uzabyitegure ihagarara mu itangiriro ikavuga iherezo ariko hagati imigeri birimo ariko byo ntago bigutangariza aravuga mu nama ngo muzabimenyeshwa muhageze iby'imigeri ubimenye ugeze Sopetrade haleluya Sama radashira data turakuzamuye dukeneye imbaraga z'umunyutse hembura abasore hembura abagabo hembura abagore hembura abakobwa duhe imbaraga dutumbagire Yesu nashimwe amazina yanjye banyita Apotre Mutabazi abantu benshi banzi batarambona ariko Mana yagize neza nabyibushyemo naho ubundi imbere bwo nari na Apotre Mutabazi w'urubavu rwa ntakigenda ugenda n'amaguru ukunda kubura ibiceri senyisa cyangwa igihumba akakibura ubu Yesu yagize gute yabigenje neza Yesu yabigenje neza haleluya abantu b'abanyamasezerano bakunda kuvuga utuntu ntajya nsobanukirwa utwari iyo mba mfite umwanya mba mbasobanurira ibintu mwirwa mwigira mu masezerano hari abantu bahawe amasezerano mbere yanyu barayapfana bayahawe sha ndahera muri bibiliya yabwiye Mose ngo bajyane ubu bwoko naroni ti nukuri bwana rero aramubwira se niki kizamenya yuko ari wowe umpamagaye ntumvisha amajwi azanyabindi iramubwira ngo ikizakumenyesha ko ari njye uguhamagaye nuko uzajyana ubu bwoko ukabugeza mu gihugu cy'amasezerano muzamenye ko ari njye wavuganye nawe nuko bizaba wagabanyije amatiku ubundi ndakwisobanuraho ndikushaka amajwi ikizatuma umenya ko ari njyewe uguhagurukije nuko uzabagezayo yumvishe ngo nubagezayo uzabyumva ariko ikintu gitangaje ugeze mu nzira mubwite ndabihinduye ndakwicira hano ibyo bintu byawe rero wirwa udushyamangazaho washyushye cyane ngo ufite amasezerano ntabwo ufite rutaga ya Mose ariko yapfuye atagezeyo haleluya bigeze ku masezerano mvugana andi mavuta kuko amasezerano abantu bayabayemo nabi kavuga noneho nabonesha amaso yanjye kuri Imana amubwiraga imodoka buruko agiye gusengerana nanjye hampari yaguye ku mazi ari y'ibyumba atanaguze igare gabanya amatiku rero yapfiriye ku mazi ngira ngo arazuka yazutse barashyinguye birarangiye hacyo nk'imyaka inapfuye cyangwa itanu sinibuka kingana haleluya ra munagira n'amasezerano rata ryoshye kandi yoroshye rata nandi kuba ku masezerano gusa umwe nari ndi kuva karembure niho nari ntuye nabaga mu nzu 2020 ngezemo amezi 8 noneho bajya kundega ku kagari ka karembure ngezeyo bati tanga itariki uzatangira amafaranga ndabarahira uwiteka ntayo nteganya imana bati rero turafata byawe isohokemo imana niko ndi kubona kundengera utari kuza kundengera ngiye gukoresha tekinike Pawulo yakoresheje bagiye kumukubita ibiti aravuga ati ntago mwakubita umuntu ufite ubwenegihugu bw'uburoma mutamucirira urubanza ntago byemera gira gitifu ndamubwira nti baguhaye executive warize ndamubaza negative wiza ngahe kagari arandeba ishyira mu gifaransa namubwira ngo wiza ngahe arandeba mushyira mu cyongereza ndamaza ngo wiza ngahe atangira kubona ko umuntu aragiye gufatira imyanzuro yasoma ko
rukumbi nubwo yasomye amafaranga yamubereye ikibazo n'umuntu wano mu isoko centre yaraje aranyagira ati ndagushaka atanu itanuzura umwuka wera reba amagama umwuka wera none umuntu asiganyereza ituro rya miliyoni kibagirwa no kumusengera kumusengera hanyuma y'icyumweru kandi bankubita gasenyi sankuzura umwuka wera bigakomera noneho arambwira ngo barambwiye ngo warize ni ukuri nize kiste arangije arambwira ngo none se nimba warize amashuri ahambaye ngo njyewe ntayo nize niyo nasonza ndabyumva ariko wowe imana ibiretse kuntabara ibanze gutabara umucuruzi w'agataro nawe utagira igisima mu isoko rya santere rikiba hano santere nyine ritarageze niyo imana igusezeranije kuzubahwa n'abanyacyubahiro ubanza gusuzugurwa n'insuzugurwa Hallelujah. Bibiliya tubwira ngo mu Befeso ngo yarazamutse hano ngo ariko mureke kwihutana iryo jambo ngo yarazamutse bisobanura iki ngo birasobanura ngo yarabanje aramanuka ngo nuko rero wamanutse niwe wazamutse mu bya Kristo Imana nikubwira kuzamuka cyane uzabanze utegure ko hariho no kumanuka cyane kandi ibyo ntago ijye bivuga ihagarara mu itangiriro ikavuga ibyo mu iherezo mu mujyi ikavuga iby'iremera nikubwira ko Sopetrade baragukubita imigeri kandi birimo oya byo rwose nushaka uzabyitegure ihagarara mu itangiriro ikavuga iherezo ariko hagati imigeri ibirimo ariko byo ntabwo bigutangariza aravuga mu nama ngo muzabimenyeshwa muhageze iby'imigeri ubimenye ugeze Sopetrade haleluya ndafashije uwo mutabazi rero imana irangije ndi kumanuka hariya ngiye gusengera mu ishyamba riri hano cyose ni babara rikwiye ishyamba narisengeragamo narijyamo ntazanywe no gusenga ndi gukwepa umugore uzi kumara iminsi itatu udahaha madamu nkunda akakubaza ngo ariko senga ko mbona ngo umugore wawe biragenda gute turayifu utagiye gusenga nta n'amasengesho ukigira we harengeregeraga yo nahagarara gusa nkareba abantu ko basenga nk'atanu ntegereje ko bigera na saa tatu ngo nce hano nze kumanuka hariya ninjire mu nzu bimeze nk'aho saa tatu yaryamye ntangira kugura ibiti bitotsi kuko nawe abatunganya avuye mu bitotsi umudamu yahabwita abasi umudamu wasanze yaryamye arakuka agakingura kurya atarareba neza agasiga gukingira uze gukinga nashaka gutaha muri ayo masaha rero ntabwo rubanda inyuma ya nyirayo nawe ari gusenga nawe ari gukwepa umugore ndangije ngeze hano imbere ya noburezi ariko ahantu ndi kuvuga hose muri hasi hari ahantu habaga kampani yari ifite ibintu by'ibiziga bicamo amazi yitwa star construction murayizi uriya mugabo utubwira ikizi ntibyo urasobanurira ejo ejo kaza ariko ntibyo urasobanurira bajya ku biro kandi ngo basobanure none se urumva kurya bitarakibazo hari n'umuntu ugira ngo burara ngo ni uko nta mashuri shyira agapira hasi uraburara ufite amashuri nge data yari n'umukire na bugingo n'ubu n'umukire uraburara asakaze ukaburara ufite amashuri ukaburara ikintu cya mbere igifaransa kigenda mbere y'ibindi agakurikira icyongereza ubundi umuntu yamagaye lisansi arambwira ngo praise the lord turetse kubeshyana umuntu warangije lisansi aba atazi ijambo praise the lord ariko uragenda kubera inzara yagiye mutwe ibintu bya praise gashiramo bigasobanuka neza ariko muraho ariko nsigaye mbwa abantu ndagenda muri benzi bakarakara ubu koko bararakazwa ni kuvuba hangiye kugura TXL Rande Cruiser y'Akagera 0 km kuko harimo ni kilometero kimwe sinzayemera ngo yavuye Dar es Salaam ngo izigenda nakuzigenda igomba kweraje bayipakiye ikagerite zero basimu bagahira icyarimwe umuntu nayimbonamo ngo abatumishi basigaye baragize bizinesi ubwo se ni kuki ntabigize bizinesi icyo gihe cyose hari igihe cyo kwibukwa n'imana haleluya hari igihe cyo kugarukaho n'iki n'imana kandi ubwo imana yampamagaye mfite amasosiyete ku kwezi kumwe ya mfite makumyabiri n'itatu ubwo se ubwenge nshaje birimo amafaranga icyo gihe bwari bwaragiye iyo imana yabyemeye urayakorera bikanakunda iyo imana yabyemeye hano ubwenge bwinshi washyizemo iyo imana birakoreka ariko abantu benshi kigali bashaka kutwemeza ko bafite amafaranga menshi kubera ko bafite tekinike nyinshi na kanuni zo gushaka amafaranga iyo ni imitwe
Imana iyo yafunze nta ugira gute kandi iyo yafunguye ninjiji n'abapapa barayakorera bakayabona. Eh haleluya! Eh haleluya! Yizo kubwira umuntu avuga nti unyemera utanyemera birakureba nge nanjye kurenga kwemerwa pe. Nta nubwo mbwiriza nshaka kufashwa kubera yuko hari igihe umuntu aba akishakisha ngo nimbwirize iri jambo nibwo bazamuka. None se wajya na aho ngaho umuntu aba yarahareze. Hari icyumba cyabaga hano mu gakoki, najyaga nandika agapapuro nagiyeyo ngo bampe iminota itanu sha bakanaye nyimasha. Haleluya. Hari igihe njyana ngasanga abantu bicaye urwego barimo. Buri wese afite imodoka irande kuruza yaguriwe na Leta kandi bategereje icyo. Nababwira ibyo mu migani, nababwira ibyo muri Yesaya, nakiyaranja nkapfa kumva baravuze ngo ibyo bintu ni danje. Abwane ni Yesu watimbyemo arabajijishije na bintu bihambaye mvuze. Na bintu bihambaye mvuze nuko igihe cyo kwemerwa cyanjye cyaje. Hey, haleluya! Nuko igihe cyo kwemerwa cyageze nta bintu bihambaye mba mvuze. Imana rero irangije ngeze imbere ya Nobrezaria nari ngiye gusengera biryo. Amanywa nijoro mutarye. Kandi ubwo mfite ingenio Lazaro kuva kuri Kiste nagiraga amanota ya mbere ntaranaje mu ishuri. Madamu nawe yigaga kuri Nirake yiyita igitangaza. Imana iragufatira abantu wize Nirake n'uwize Kiste iravuga ati ndabicisha inzara muri Kigali. Muramenya ko ndowe teka byose muzi. Inzara yatugiye neza tugeze ku rwanda byakira. Musmena kimani umbabare n'umane wamanaje ukundi bityo giye kubesha cyaka amafaranga agaramaranye. Zese mukiri ndakanye madam arakoraye ibihumbi 10 byaragwaraga. Hayo mama. Igiye cyawe kitaragera niyo urangamo nibyaha mwabakobwa. Washaka nuko pa ya gahunda ngazakwirikira nyuma y'ukwezi ukamubura. Hari umuntu usanga Imana ngo utabikoze najya mu byaha. Imana yakugize intego wajya no mu byaha bikanga. Buri utagira ngo Imana ya ishatse yavuga ngo ngaho bijemo. Turebe ko bikunda. Afashije. Reka mbabwire rero ikingenzi. Hano Breza Hotel numva ijwi rivugiye mu kutwi kwimanuka. Ya hariya kuri New Life. Rirambwira ngo mu bagabo bazatunga indege ku isi urimo. Irashaje kandi ifite imyaka 5 Imana yabimbwiye ifite 26 imyaka 9 nishize none nawe urakudukanga hano ufite amasezerano ugize nibi abantu benshi amasezerano yabo bananirwa kuyinjiramo kuko batigishijwe injira mu byasezeranijwe. Haleluya. Nangije no kumemukira imbwira ibintu nzakora kujya mu mboni iyo ndege cyo kintu yamemukiye wiyita nabimbwiye nari guhora mvuga nti buri izaza korere wanabibwiwe uricara ukabara ibyo usabwa gukora n'ibyo utarakora ugasanga ibyo utarakora n'ibyo byinshi. Haleluya. Yarambwiye ngo nzandika ibitabo rata nandika urutabo rwa mbere rufite page 716 ura n'urugura nashoyemo miliyoni nk'ebyiri niyo nzirya akawunga wa maze kwandika ibitabo 41 agira cya 42 hariya ngo ufite amasezerano murahari ayo masezerano uvuga uzayageraho wakoze hari ikintu uzakora kugira ngo winjire ku mugisha wawe ntabwo uzayakora byo rwose ubyivane mu mutwe. Haleluya. Imana ivana amahano muri Egiputa irwanye ku nyanja itukura ikavuga ngo ntegere maze urwana mwe mwihagararire gusa bagiye kwinjira i Kanani irababwira ati rero mwige gukoresha inkota ko ndabona muri abasivile cyane hariya ntago nzarwana muzabyigiramo gusa nzabana namwe. Ugomba kumenya ko kwinjira Kanani isaba kuba umurwanyi. Kuvuga utuntu dukeya uretse gatoya njye kuvuga utuntu dukeya njye kwicara mwese yari ufite indege ngo nta ndege nabona hano nta n'impamvu yo kwirwa nivuna umutwe ariko nanone ikintu ugomba guhita wibaza ni ijambo
ndege agafasha. Haleluya, haleluya, haleluya. Inzara yaturiye centre ibindi kwabwira hano ntago nabibwira afite indege. Hari nari ibitseho ngomba kubabwira. Haleluya. Mani bamugisha. Kandi zaba nanjye kwandika igitabo kitwa ngo cyane none nakabye. Ngo we can develop Africa within 40 years of race. Ngo dushobora kuzamura Afrika mu myaka 40 cyangwa munsi yayo. Gambere mvuga ibi bintu baransetse we umuntu agasanga ndi kwandika igitabo aricyo nanditse kitwa ngo African Poverty is a Choice agasanga ndi kwandika igitabo kuri Afrika yarebye 1334 kuyishyura agase wa mugabo we wageze hagati uranacanganyukirwa uravangirwa watekereje kubona akahunga kawe iby'ubukene bwa Afrika bikureba hi murakoze arahantu arahantu basomye icyo gitabo baramugagara bakashaka kugaragaza kandi ndi bice ndakangana nawe uzaga kandi wasaza akwenda Hembura basore hembura bagabo hembura bagore hembura bakobwa duhimbaraga dutumbagire dutumbagire dutumbagire